Ndabizi neza ko ushoboye byose, ndabizi neza ko uri bumunyereke, ndabizi neza Mwami. Ndagira ngo aka kanya uturitse igitangaza. Data, nahana ijambo ryawe. Mwana wanjye, amasengesho yawe ndi kuyumva, kandi ntawe watsabye ngareke kugororerwa. Ibyo byose uri kwibaza ni ibintu byoroshye. N'uwo muhungu uri kujya uvuga ameze neza, abambye mu giti. Rero urasabwa gusenga cyane no kubahiriza amategeko y'Imana. Ni Data wo mu ijuru wari ukuntumyeho. Ase ubusheri wanjye bamushyize ko mperuka bari bagiye kumugirira nabi, ubu noneho ameze ate? Mwana we, ariko byanga bikunda nzajya kumureba, muhiga ahantu bamushyize, ntabwo namureka. Ubu ngiye kubyereka Imana yo mu ijuru yonyine, niyo izamfasha kumubona. Cyaje nabi, cyaje nabi. Ibitotsi nabyo byari bindambitse, ni wa munaniro nirukankagamo. Ko ishyano ry'umugore naryo riteka amasaha, mperuka kujya kuwa kabiri. Ariko biraba amaraso wa muhungu batazaba bamwishe se. Muze waramutse. Niwe. Amakuru. Sawa. Byagenze gute kutanyishyura? Icara nta kibazo, njyewe erega ni umuntu ukuze. None se wa muntu mwaramuhitanye? Byararangiye, ahubwo narakubuze, fone yawe waduhaye ko idacamo. None se hano ninde wakurangiye wa mukobwa we? None se kuba wahandagira urumva ari ikibazo? Ni ikibazo, ntabwo wakabaye wemeye. None se ndanatereta, ariko ndanatereta. None se mwaramuhitanye koko cyangwa ntabwo mwamuhitanye? Byararangiye, izo gahunda zireke, ubanze amafaranga yanjye, kandi nta n'ayandi magambo dufitanye. None se mwaramuhitanye buriya ro? Byararangiye. Vuga cyane ntabwo. Byararangiye we, uze. Ugabanya amategeko, byararangiye nyina amafaranga yanjye nta n'ikindi nkeneye. None akanyenyeri se? Akanyenyeri kabaye. Umuntu agurisha igisambu yarambwiye ngo ndamukupa. Haguruka ubimbwire neza. Yarambwiye ngo ndamukupa. Ntabwo arimo kubyumva. Nuvuga cyane umugore akanyumva arampitana pe. Ibyo ngibyo bigabanya amagambo, nkeneye amafaranga yanjye. Amafaranga ntayahari. Amafaranga ntayahari. Ntayahari pe. Ese aka gashyano wazanye aha ngaha kaje gukora? Umva se, umva ubu ngubu ni abakuru aha ngaha. Wowe nawe urananiye. Babura aha. Ndashaka aka gashyano kagende nsigare mvugana nawe. Ntabwo nzagaruka. Kagenda mukwiriye. Nzagaruka mwana, ako washyano wajya umugore.